Let me introduce my boys. Ria in town, the niggas in town. J, Mary OG on the tune. I see, GG on the duty. Iyi ni punch. Kadafi promoter. Okay. Yeah. Okay, iyi si ubwayo ni school bro. Urabizi ko we the same bro. Urabizi life. Buriya hari ibintu utazi. Ejo bundi hari boro nariye, noneho ibipeti byo muri karitsiye, Imana y'u Rwanda, byanyiyongoza se. Mana yanjye, arahira mwana. Uzi ko mwana ejo bundi njye nuriye ikamyo ngo nyiryoho umuzigo mwana, byahise bipfa mwana, cyahoze nararaburijwe. Oya papa, baburetse icecekere mwana, reka nze nkurapire inkuru zanjye uko ziteye. Uzayize nk'igipeti kinyiyongoza. Wagikorera iki? Byala ubu nsigaye ngendana akantu kwaje bureka agira nk'igipeti gicana wirebera. Umva, nagicika nk'agacurama. Papa wanjye nyisha utarambona buriya ako mwana ubundi uranze, bureka azagira nk'umuntu unyinisha atanze. Yala, kereka yize nk'umuntu unyiyongoza. Uve mu nzira. Ako barumbwira nk'umuntu uvuze ibyo ngibyo. Uve mu nzira wa gipoti. Uyu mujyama ngiye kumukoma. Garafurere mwiza, nese igipeti cyakwimya akayira. Peti njye nabacurika. Wenda kuba ngo uve mu nzira ukanga, uzi ko uriya muntu yaguheza umwuka. Ase mwana, se wambwiye yuko nta mwana wakumenyera. Uriya ni umwana cyangwa ni umugabo? Nuza no kurya muri Kigali, Kigali irakubonye. Kino gipeti ni ikibwa abantu.